harya Jado niko ufite ubukwe igihe kikongera numva mupanga gahunda y'ubukwe dufite muri kuno kwa 11 kuri enye kwa 11 enye kwa 11 harya ubwo umukobwa muzabana ibyo bimeze bite nawe nawe mubwiye nyine ku kibazo cy'ubukwe ambwira ko nta kibazo wasanga mama gata mwitanga urimo witabane nawe kuvuga mama nyine tuzakorana ubukwe wawo ni twakubujije attention uraramukuzanye uriya mukobwa nakubwiye kuzashaka wa mukobwa wo kwa Majyambere nta n'inkwano nzaguha nta nubwo nzanakubakira rwose oya abana b'iki gihe mwarananiranye rwose umeze neza umuntu wandi ko tuzakora babyanje babwiye barabyara Yesu we kubera subwiki uragushaka maze nanjye papa wanjye yabyanze tuzakuriza tugomba gukora ubukwe nta byagenda n'ubundi nta kibazo byose birasanzwe gukunda no gukundwa ni ibintu byizana ntawagukunda utamukunze ntawakubuza uwo wakunze kiraziririzwa araje uwo wakunze araje nguwo uwo akarabo gatatse umutima wawe gatakwa keza Imana yaguhaye ubona byose bigakemuka araje uwo wakunze araje uwo akarabo gatatse umutima wawe gatakwa keza Imana yaguhaye ubona byose bigakemuka iyo umubonye bigutunguye usheshe urumeza amazi ugasuhererwa ibyiza byose biwubigenerwa kugira ngo ukunda aticwa n'agahinda iyo umubonye bigutunguye usheshe urumeza amazi ugasuhererwa ibyiza byose biwubigenerwa kugira ngo ukunda aticwa n'agahinda araje uwo wakunze araje uwo akarabo gatatse umutima wawe gatakwa keza Imana yaguhaye ubona byose bigakemuka araje uwo wakunze araje uwo akarabo gatatse umutima wawe gatakwa keza Imana yaguhaye ubona byose bigakemuka umubona mu bandi ukabona ari we mwiza niyo yakoze ikibi ukibona ko ari cyiza umubona mu bandi ukabona ari we mwiza niyo yakoze ikibi ukibona ko ari cyiza umubona mu bandi ukabona ari we mwiza niyo yakoze ikibi ukibona ko ari cyiza ararenze we ararenze cyane arahenze we arahenze cyane ararenze we ararenze cyane arahenze we arahenze cyane ukunda biba byiza birasusurutsa ariko gukundwa rero bikaba akarusho ukunda biba byiza birasusurutsa ariko gukundwa rero
ushimira Imana kuko ariyo yabahuje. Nshuti yanjye uyisabe ko mubana mu buzima bwiza, uyisabe ko murambana mu rugo rwanyu. Nubona uwo wakunze ujye ushimira Imana kuko ariyo yabahuje. Nshuti yanjye uyisabe ko mubana mu buzima bwiza, uyisabe ko murambana mu rugo rwanyu, uyisabe ko murambana mu rugo rwanyu, uyisabe ko murambana mu rugo rwanyu.